Hello, hello friends and family, mumeze mute? Ndabasuhuje mwese aho muri muce zitandukanye. Nizere yuko mumeze neza, nanjye rero meze neza, ndashima Imana. Uyu munsi rero ndagarutse mu gikoni, ngiye kubereka ukuntu wateka amakaroni aryoshye cyane, arimo imboga, ariko ukuntu ngiye kubereka ukuntu wayateka, hari ubwo urasanga bitandukanye n'ukuntu wayatekaga. Inteko y'uyu munsi ni inteko nakwita iy'abanebwe, cyangwa se ubwo se ni abanebwe? Oya, nka kwa kundi ahubwo uba udafite umwanya uhagije, cyangwa se hari ibyo wibereyemo ushaka ibintu byihuse. Ngiye kukwereka ukuntu wateka aya makaroni mu gihe gitoya cyane. Ikindi n'umwana pe, n'umwana mutoya, wa mwana nyine uba utangiye nko kwigisha guteka, wa mwana uba utangiye guteka, nk'umwana wateka umuceri, wabiza umuceri, aya makaroni nayo yayateka. Ndabereka ukuntu wabimutegurira, ubundi rwose akayateka kandi ukayakunda. Niba uzi yuko ufite umwana, ushobora kubwira ngo uze guteka umuceri. Umuceri si kuwubiza gusa nyine ukamubwira ngo uze guteka umuceri. Niba uzi yuko yashobora guteka umuceri n'aya makaroni azajya yagutekera. Ni inteko nyine yoroshye, kimwe nawe niba uzi yuko ujya ubona hari nk'ukuntu nyine iminsi iba itari imwe, hari igihe uba ufite ubunebwe, wumva nyine utari muri mudu yo guteka, wumva utari bubivemo nyine kugenda ukaranga, wongeramo iki, wongeramo iki, cyangwa se kwa kundi uba ushonje, ushaka nyine ibintu birahita bigira vuba byihuse, amakaroni yawe uzayateke nk'uku nguku ngiye kubikwereka, kandi uzayakunda. Ni ibintu byihuse kandi ukanabikunda. Ku bantu bashyashya kuri Rede TV Show, ngewe nitwa Rede. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel, nguhaye ikaze. Niba nawe uri wa wundi uhora ugaruka, nongeye kuguha ikaze. Niba uri kureba iyi video warakoze subscribe, ndagushimiye cyane mbikuye ku mutima. Niba nawe rero uri kuyireba utarakora subscribe, please ndagusabye uyikore, kugira tujye tubana mu mavideo menshi kandi meza agiye atandukanye. Ikindi guys, nkomeje kubashimira, ntabwo mwakumva ukuntu nyine mba mbashimira kandi mbikuye ku mutima. Ndanabakunda cyane ukuntu twujuje 12,000 by'abasubscribers. Ntabwo pe nabitekerezaga yuko mbere yuko uyu mwaka wa 2024 warangira turi muri abo basubscribers. Wenda numvaga nifuza ko uyu mwaka warangira dufite abasubscribers 10,000. Ariko imigambi yacu ibitandukanye n'imigambi y'Imana. Uwiteka rero yarabyemeye, ubu twujuje 12,000. Ahubwo dushobora uyu mwaka kuba warangira dufite nk'15,000, who knows? Birashoboka cyane rwose, nge namwe dufatanyije birashoboka cyane. Rero mwumve yuko rwose mbashimira, mbakunda, muri abantu b'agaciro. Ku muntu wese rwose uri muri aba bantu 12,000, ni abantu benshi. 12,000 ni abantu benshi cyane. Rero rwose ndabashimira kandi nzahora mbashimira kubwa sapoti muhora munyereka. Uwiteka akomeze kubandindira no kubaha umugisha, mbahorane pe. Noneho rero ngiye gukata imboga, ariko ku bijyanye n'imboga weho biterwa n'isi ukunda. Hariho abantu badakunda ibibiringanya. Uramutse utagikunda, ushobora kugisimbuza izindi mboga, wenda nk'imiteja se, cyangwa izindi mboga bitewe n'izo ukunda. Ntabwo ari ngombwa nyine ngo imboga ngiye gukoresha ari zo weho wakoresha. Ngiye gushobora no kuzikoresha, ariko habaye hari izo udafitemo cyangwa se izo udakundamo, wazisimbuza weho izo ukunda. Ikizima ni uko nyine ndakwereka ukuntu wabiteka byoroshye cyane bigize vuba. Ikindi buriya hariho abantu nyine mu buzima bwabo badakunda guteka atari ibintu byabo. Aya makaroni atetse nk'uku nguku rero nayo rwose ntabwo wayagirira nyine ubunebwe, kuko nimara ibingibi kubikata umva ni nk'aho amakaroni nyine arabahiye, akazi kaba karangiye, biba byoroshye kuyategura, muraza kubibona. Thank you.
imboga rero ndangije kuzitegura, mwazibonye zose izo ngiye gukoresha, ibibiringanya, karoti, sereri, inyanya, ibitunguru, puwaro na beterave n'amakaroni rero kuko ngiye guteka amakaroni. Ufata isafuriya rero wateguye ko uratekamo amakaroni, za mboga zose wateguye udakuyemo na rumwe, ukazishyiramo icyarimwe. Noneho hano rero ngiye gushyiramo uturungo dukeya tw'amafu, ariko ubaye utabifite cyangwa se utanabikunda wabyihorera, ariko njyewe ngiye kubishyiramo. Aka ngaka ni agapaprika, ntabwo ndashyiramo byinshi, n'aka ngaka ni koriyanda, nayo ntabwo ndashyiramo kenshi. N'iriya royiko rero nayo ngiye gushyiramo gakeya. Ubifite wabishyiramo, utabifite wabyihorera, cyangwa se ufite ibindi by'amafu bitari ibi ukunda wabishyiramo. Hari icyo nshyizemo udakunda wakihorera, biterwa n'uko ibintu bikunda. Noneho rero ngiye gushyiramo n'umunyu, ariko uzireka nshyiremo n'akamagi kamwe. Noneho rero mu gihe ndangije kubishyiramo byose, murabona ko nshyizemo amazi ashyushye. Noneho rero mbishyize ku muriro ngiye gupfundikira, mu kanya biraba bibize kubera amazi ashyushye, n'ibibira rero ndahita nshyiramo amavuta. Ndangije rero gushyiramo amavuta, ubu ngubu ngiye gupfundikira, ndongera gupfundura nshishamo akamamiyo, bihiye nta gisigaye. Murabona ko ni ibintu byoroshye, nka kwa kundi nababwira gufite ubunebwe, no gutegura ukabikata byose, ubundi nta byo kuvuga ngo uragenda umanzamo ibi ngibi ukarange, ukurikizeho ibi ngibi ukarange, wapi, ni ukubishyiriramo icyarimwe. Ikindi, uramutse ufite umwana, hari nk'ahantu wenda uri bujye, uri gutekereza ko amasaha yo kubatekera ashobora kugufata, wasiga ubimukatiye byose, ubimuteguriye ukabimwereka, cyangwa se ugasiga ubimushyiriye mu isafuriya, icyo arakora ari ukuza gushyiramo amazi, ubundi agatereka ku muriro agategereza yuko bishya. Amakaroni rero njye nkunda akirimo nyine agasosi, atari ya yandi yumye nk'aho ari umuceri. Iyi ngiyi rero ni soya sosi nshyizemo, uyikunda wayishyiramo, ariko utanayishaka wayihorera. Aha ngaha rero amakaroni yahiye, ni uku nguku nayishakaga, amakaroni nyine atumagaye akirimo agasosi, niyo mba numva ari sawa cyane yo nyine avanze n'imboga. Mwakoze rero kubana nanjye muri video y'uyu munsi, Uwiteka akomeze kubarinda no kubagirira neza, tuzongere duhurire muri video itaha. Niba utarakora subscribe please, n'ugenda udakoze subscribe. Mwabonye yuko rero ni ibintu biroroshye cyane, n'umwana yabiteka, nawe ufite ubunebwe wabiteka. Ikindi, ushobora no kurara ubiteguye, wenda nk'ejo hari ahantu uri bujye, ukarara ubiteguye ukavuga ati igihe cyose nzazira habura iminota mikeya, ni ibintu amakaroni ashya vuba, nzahita nyashyiraho. Ciao ciao.